Ubwo nawe. Ariko sha, muri ibiraya murakandagira. Ariko man, mwe muri kudushyushya ku kirive, ni gute tutaryoha? Ntabwo. Umva mwana, umva ikibazo. Yala. Ako we yakwanze man, we yakwanze katari kuguhereza. Akeneye igisore nkanjye cy'ibigango. Bamuteye indobo, man. Bagira atasibye. Akeneye ikigango nkanjye, man. Bakeneye ikigabo kizima natwe. Wowe dore ufite agatuza, urasamye. Urasamye. Ufite chérie? Nimba mfite, oya rata, reka mbabwire, njyewe mfite Kanyange. Chérie witwa Kamariza. Kanyange wa Nyigina. Kanyange, umva ni na Mbese bwo guciye inyuma wadagewe, ibyo bintu byo guca inyuma abakobwa ntabwo ari byo. Ngiye kumubihindura n'ubundi. Oya. Umva, siniyongera haguruka uriya mu baby man. Niyongera haguruka. Ariko Amazina inzara ndavuga. inzara uriho. Mumuhagurutse nanone. Na babiri kandi. Se mwahagurutse? Haguruka ariko turebe. Erega nibyo biryoshye ikiraya. This nigga out here saying, bro, you got room for one more? Iseru ziba aho ngaho. Iki kidage kiye cyasamye, we turi kuvugisha Cyasamye. byana, we kuvuga. Urwo rurezi rw'ibirinete ni urudage. Kibloke. Ni urudage, ni urubwa, nanjye nabibonye. Urudage. Bro. Ese mwa uri kureba ibikire ukuntu rureba urwo rusweranaga? Mwanyemeje, mwanyemeje. Sha, Mwanyemeje. muteye Ukuntu ubwoba. rurebanaga. Mbega Ntabwo ababyinshi cyaporosheje. barakaye. Adi we, Adi. Sho. Bino bintu wari wabikora karize. Bari kunyigisha utuntu. Ni ukuri w'Imana. Wait, is this a threesome? Mwana ko nukabaza ubusa wadagiye. Siruwazi ibyo ngaho, man. Kiri kuza kivugisha ibyongereza. Ah, uraje man, uraje. Kubita umusi wa jeje. Muri agreement. Utwereke, twereke. Urembwe. Ese mwatweretse umupuri, mutwereke umupuri ho gato, ho gato, vuba vuba, vuba vuba. Abari kurekodinga twababonye. Ah yes, turi coding. Ibyo se bibaho? Ni gute na recording ndi kuri telefone? Namwe nta bwenge ariko. Ibihwerahwere, uherahere gusa. Ese man, nibwo saa 6 za nijoro zageze ubu ngubu, nta muntu uri Zagize, umva. kureba. 3 o'clock, nta kintu muratangira. Ni ukuri kw'Imana, batwereke umupuri yagiye. Ahubwo Emi ndi kumva ari kujegeza ibitanda. Natwatse, natwatse. Mwana naje. Ndi kujegeza iki? Emi Cyonza ari kurya icyana aka kanya. Hasi mwana, mwabaye iki? Aha. Ngegerayo sha, ufite chérie, ufite Nah, I don't chérie. care about her. Reba ko, oya, reba ku kaboko n'icyo kibero. Yala. Says there's no one, I don't care. Aha, reka atari. Ariko mana yanjye. Ngaho musome, bro. Ariko Eri nawe waryohewe cyane. Ibi uri kunyica abana, Jesus. Ni ukuri Abajeni bankomye mano, abajeni bankomye kabisa. Ariko Eri uri ku giprofile nawe uri ikibogare. Reba hano undi, yewe reba hano undi. What? Ehehe, ehehe. Ntabwo hari ibintu biri kunsunika mu ntebe. Oh yes. Yesu we, kozamo ukuboko se turebe, kozamo ukuboko, kozamo akaboko. Oya, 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 kwama, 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 kwama. Jesus, what the fuck? Kwama, izo staff ntabwo ari fresh. Nanjye nakibirandura, nta mikino ngiraga, nanjye nakibirandura. Bikura, ariko bikura aka kanya. Ah, ariko se none se wego ubikoze? Utatangira kugira amasoni. Reba, reba uri. Ngaho kwama izo staff wa kintu. Ate nawe arabishaka. Ariko nanjye ndabishaka. Baby, nja ako kanya se wanyemeza? Ndabishaka ni ukuri. Iki? Ese ubundi waje? Ase mwambwiye aho muri? Twese twinaniwe, habuze n'umujyi. Nyine muri Nyamirambo, ariko Nyamirambo wagana he? I Nyamirambo kose umuzi. Mba rero njye mbabwire. Manuka ku giti cy'inyoni. Okay. Bagiye gufata moto. Aho ngaho nta Ninza nubwo ari kure. atambuye. Mureke amakuru arangire neza. Reba umanuka ku giti cy'inyoni, utaragera ku Giturusu, ukata hirya ku Kijumba, urabona ku Nyamirambo. Ngo uhite wimbirika mu rw'imyumbati, urakongoka mu rw'amasaka, ubwo umanuke Ako mu rw'imyumbati. Ubwo uri kubona uwo mwana ukuntu ameze, man, wamufashe neza. Ariko Iri man, genda uberekera, icyo tubereke. kigango. Birangirije. Uri kubona ukuntu uwo mwana agushaka wa kintu. Njye rero Eh, niko twumvikane. ngushaka se. Kambanze tuvugane aha ngaha, twumvikane. Nimba ngiye gufata igare ry'aya masaha, umukobwa ndagera aho ngaho, umupuri ahita awutanga. Direct. Direct. Ngo direct. Cyane cyane cyane. Yubera ngo direct. Niwo nshaka natakubeshya. Si sawa. Yego, nshaka umupuri wa We mushaka umukwe. Amwale. Wale. Ah, let me chill, let me chill. Umva, ngiye gufata siporo y'amasaha. Shanjye mutangiye kundyoshya cyane, kamve kwizi live. Inzu nsimbukira. Adi, nkunyure hose tugende tugwe kuri bino byawe. Sha kanze Yes. Njye ndawukeneye cyane, kanze ndawe. F. Cyangwa we nkwishyuriye moto uzi. Wa mugeni. Byadanje aho. Umva we, baby. Kandi twe Uvuze? dufite ikigeto kirenze. Twe tuba Yego mu se. nzu y'urupangu we, eh? Eh, mwe mufite igipangu se? Twe dufite Manza igipangu, uhaguruke, umva, man. twishyura akamoto. Umva se, haguruka unyereke izo buri zawe, man, izo nshaka kureba. Ariko Eri yaranutse. Washyushye. Ubushyuhe, Shema. Shema, nawe urusheho. Washyushye. Fo mva umusito yanyemeje. Shema, twagezeyo tukabemeza. Iyo ni garuka. Ariko ngira bakuze ngo njye dusangira. Muzane icyo kunywa hano, muzane icyo kunywa. Baby, wahagurutse ukanyereka izo buri, man. Mumiki se, mumiki Eri, kwama nawe, kwama. Eri, kandi izi boro ndazohereza famille biseri. Eri, uri ku bushyuhe Oya cyane. se. Eh, dore Emi yagarutse, Emi yagarutse, Emi ndakubona Emi. Emi, jya mu mashuka utwereke se, jya mu mashuka utwereke. Emi, njye ndamwemera shawo. Jya mu mashuka utwereke. Cya gihugu. Umva se, umujene nanjye ndamufana, namubonye. Eri, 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 Eri we. Ya. Emi. Jya mu mashuka, jya mu Washyize mashuka big utwereke. screen ngaho, twemeze. Eh, twereke akantu mbere yuko tujya kuryama. Gahoro gahoro, gutya gutya gutya. Ntabwo tubivuga. Kigize amasoni, kigize amasoni. Agize udusoni, agize udusoni. Emi, Emi, Emi. Umva, cyangwa se yogarite sawa. I guess square if you had them on this bitch. Yo, too many people are joining this shit, bro. I gotta Alright, let me dip. Nanjye you, how about you do? Umva, host mwemere no Eh, yazamutse, man. Eh. Ero nibaryoshye. Eh, ako ntugaforce wadagiwe. Ntugaforce. Umurezi arashaka gufata ak'ihene, man, ni ihene iyo, ntabwo ari ihene gahambira. Guforce ntabwo ari fresh wa kintu. Nibwo bushobozi bwanjye, niko mbigenza njyewe. Iyo se ni ihene. Ibyo wapi, Nibwo ibyo wapi. bushobozi. Nibwo bagira gutya ese ko ndi kumurwana na bikara arenda kumikana. No, ugomba kubanza ukamusaba uruhushya, yakwemera akaba aribwo ubikora. Oya, uburyo bitangira gutya. Ehe, gahoro gahoro. Twereke ukuntu bitangiza. Ehe, twereke iposesi we. Eh, twereke. Eh, amaboko ari hehe? Oya, mumbarize. Sha, bino bintu njye ntabyo nakunze. Eh, turakubona. Ngahita ukamanura, what, ngahita ukamanura gake gake. Sha, muri aho gutera abantu ubushyuhe mwebwe. Sha, njye mba ndi sérieux, man, njye mba ndi sérieux, man. Eh. Ngiye kwita Nzajya wa musume. Oya, oya. Sha, ariko we nta kintu wibitseho, ndabibonye. Dore kari kubikora akihisha wakajibwe. Ibyo wabibonye ko nta kintu wibitseho. Reba recall, reba recall. Izo finger wakuri musa. Ye nabemeje. Uzi ko ashobora kutagukora mu busugi? Eh, ndagusugira ubu. Niba turi Agasume. Mukwame rwose. Reka ikibero we. Niko byakaze. Sha, baby, wanyeretse izo buri ko Uryohe, man. Izo buri zawe, man. Ubwo buhungu busa nkaho butanoga, uzaze nkwereke. Cyane ukuri adi, nk'ubu bano bantu baheruka koga, bano bantu baheruka koga. Ndebera agakiriya. Bameze buriya nk'umuntu w'ingofero nzima. W'imbaragasa ziramwishe. Sha, ni ba bandi yigumira mu rugo ntiboge, wallahi mwebwe. Ah, waje ukatwoza. Ngo iki? Ariko ukunda abahungu wa muhungu. Ese tu n we ninde waguhaye ijambo? Kaje kivugishwa Ubwongereza kano kabire. Ubu We singiye kandi Agashyi. Bereke ni kabire wadagiwe, icyo cyongereza ko bivugishwa ni icyayi. Heza. Ese ntacyo uvuga? Ngo aba yarize, wize muri ayo mashuri wowe? Ngo ni abakiresha. Yagarutse, yagarutse. Heza ntabwo uri uwundi. Kubera urya gatatu ku munsi ntago buri hejuru yacu. Kandi uyu mutiti Ese ntabwo urya wasanga agira ababyeyi tw'abana babiri. b'igeto, bro. Ufite ababyeyi bagukunda, Karifu? Ese ntabwo ufite? Warabyumva. Twe twaba twarabyutse mu ifamu Baranyirukanye. Gaswera. Ndizi imihanda wadagiwe. Oya, kwama Wowe wari warara muri gore, wari warara. Bro, se bro, utiteze umva bro. ibitaho papa. Umva se, ibintu murimo ni ibiki, man? Umva baby, bahise banandakaza, haguruka unshimishe. Cyane ibyo rata. Atahaguruka udushimishe, man. Twese twese hano. Mumaze muraburesenga hano. Kandi nabashimisha nyamara. Twereze man. Hambira utadushefu mwa. Icazwa. Yehwera hwera. Mwaka ugahambira. Utushe kibyuke. Nawe uri igihwera Udaheruka hwera. guhagarara. Baby, ndabona mwamurakaje. Baby, hagarara. Sinahaguruke, ho man. gato, baby. Haguruka mumujyane gake gake. Yego se. Sibyo shu? Gutya sha. Ndakubona ukuntu uri kwinyonga wa kintu. Cyaza nakwica we. Ndabona buriya nawe n'ururimi rubi gusa. Uyu nguyu ibintu. Nawe.